Hindi rin po yung magandang inyong tatlakan ni Katuyan. Nito sa Yera Mururembo Ruho Rabi Nihe Jose Akabo ni Tizari Hai Bese Nise Chamba Owe Akabo ni Tira Sose Sisi Zemi Zahabu Tiza Aga ora bubune zero, pese nice zamba uwe. Nshuti muvandimwe, duhuriye ahangaha, iki ni igihe cyiza cyo gushima Imana. Mureke dushime Uwiteka, kuko imbabazi zihoraho iteka ryose. Haleluya. Imana iduhaye amahirwe, Imana iduhaye ibihe byiza, iduhaye uburyo bwo kuba imbere yayo, iduhaye ibihe byo gusenga, izina ryawe rihabwa icyubahiro. None ndagira ngo tuganire ngo iyo umukwa atinze bigenda bite. Umukwa atinze bigenda bite. Ijambo si ubwa mbere uryumva. Ariko ndashaka kukubwira ikintu cy'ingenzi cyabayeho igihe umukwe yaratinze. Muvandimwe nshuti y'Imana. Mwana wayo, nshuti mukundwa wowe ugisikamye muri iki gihe. Ndagira ngo nkubwire ko igihe giteye ubwoba. Igihe mujye mukitondera. Indirimbo igice kimaze kuririmbwa cyambere kiravuga ngo ninde uzagera mu rurembo ruhoraho ibihe byose. Ni indirimbo ya 234. Uyu muhanzi, uyu muririmbyi ajya kuyandika yaribaje ngo ninde ushobora kuzahagarara akageza akazagera muri rurembo. Igice gikurikiraho ngo ninde uzatura umusaraba ngaruhuka iteka ryose. Ninde uzatura umusaraba Bahuki teka jose, ungi sera zahaki kamba, bese nije chamba owe, azae unami mumaso, akizi mi babaro yose, avale rawi teka jose, bese nije chamba owe. Mbese ninge cyangwa ni wowe igihe kibifite mu ruhare. Ndagira ngo mbere yuko tuganira ku ijambo ry'Imana ahuri reka dupfukame maze dusenge Imana. Wera wa Isirayeli, Imana ikomeye, tugushimira urukundo rwawe, tugushimira imbabazi zawe, tugushimiye kutwitayeho, tugushimiye kutuzi neza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Igihe giteye ubwoba, igihe kidusubije inyuma, igihe kigabanyije bari abagenzi, igihe kiduciyemo ibice, igihe gitumye benshi bava ku kejo, igihe we Yesu twongeye kukwaturira ibyacu, aho igihe cyaducanze kikadusubiza inyuma, tumanitse amaboko ngo tubabarirwe nawe. Iyi sabati tubere umunezero, uyu munsi tukugireho umugisha. Ubwo tugiye kuganira ku ngaruka zo gutinda kw'igihe, iyo igihe kibaye kirekire uko bigenda, aya mateka twigishe kandi turushaho kukwiyegurira byuzuye no gushikama mu izina rya Yesu. Amen. Igihe iyo umukwa atinze bigenda bite? Ni ikibazo cy'igihe. Iyo umukwa atinze bigenda bite? Ni ikibazo cy'igihe. Isomo ngira ngo dutekerezeho cyane. Turahera muri Matayo 25. Isomo mwese mwasomye. Isomo benshi bazi. Isomo abantu bazi no kuvuga mu mutwe. Matayo 25. Kuko ni umugani w'abakobwa 10 kandi burya ngo umugani ugana kariho. Icyo gihe ubwami bwo mwijuru buzageranwa n'abakobwa 10. Bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10 batanu barabapfu, abandi batanu barabanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta. Ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Iri ni ryo nashakaga cyane. Umukwa atinze bose barahunikira barasinzira. Abapfu barasinziriye n'abanyabwenge barasinzira. Umva hi gihe kibera cyago. Umukwa atinze bigenda bite? Harabantu iyo tubonye ibimenyetso by'ibihe tuguruka tukagera mu bicu tukavuga ati none he ibimenyetso byuzuye turatashye. Ariko ibyo twashyizeho ibyo bita ngo ni expectations, ibyo twamaze gushyira mu ntekerezo, iyo tugeze ku rwego noneho bitari bwemere bigenda bite?
benshi batera intambwe yo gusubira inyuma. Nawe se reka tubitekereze. Waruza ababwiriza benshi bahagaze bavuga ko igihe cyageze. Waruzi ibibwirizwa byinshi byabwirijwe muri lockdown muri cyage cya COVID-19 igihe ibintu byari bimeze nabi. Igihe iyo umukwatinze ibyari byitezwe ntibibe abantu bagaruka mu mibereho bavuguruza ibyo bavuze. Kintu cyanteye ubwoba. Nta numwe utekereza ngavuge ngo dore ibi narabivuze none nani navuze amafuti ntabwo ari yo nsabye Imana imbabazi nsabye n'abantu bayi imbabazi. Oya. Ahubwo igihe kubera ko kiba kimaze gukaranga benshi. Bariruka barangiza imibereho n'imyanzuro abantu bafata igasenya ibyo bari batekereje igihe giteye ubwoba nshuti muvandimwe duhuriye kuri ubu rubuga no kuri ubu buryo bw'ikoranabuhanga Imana yaduhaye igihe iyo umukwatinze uko bigenda bigaragaza uhagaze uyu munsi ndararika wowe nanjye kugira ngo twongere dutekereze neza. Umukwa atinze n'umurongo wa gatano. Umukwa atinze bose barahunikira barasinzira. Reka mbabwire byari byoroshye kuvuga ngo umukwa atinze abapfu barasinzira ariko sibyo. Ahubwo umukwa atinze abapfu n'abanyabwenge bose barasinziriye nta numwe wasigaye. Ngaha aho bibereye icyago. Umukwa atinze bigenda bite? Bose barahunikira barasinzira. Mureke tuganire aya magambo tugiye mu gitabo cyo kuva. Gitabo cyo kuva igice cya 31 niho tugiye gushingira iki cyigisho maze tuzamuke ibyo bice hafi ya byose tugenda tubisoma ibice bigera muri bitatu bikurikirana. Uwiteka atoranya abahanga bo kuremesha rya hema n'ibyaryo byose. Witeka atoranya abandi abahanga bo kurema iki ihema mwibuka amagambo ari ku n'iki gice kibanza ahavuga ati mundemere ubuturo bwira ntore hagati muri yo mukuva 25 bari umurongo wa 8 saho gusa Imana yari yatanze ubuhanga Imana yari yaratanze ubwenge Imana yari yaratanze buri cyose gishoboka kugira ngo abanyabwenge babashe gukubaka ihema ry'Imana. Iri hema ndakwibutsa ko uryashushanyaga ubuturo bwira bwo mwijuru nyamara hirya ku murongo wa 12 ni itegeko ry'isabato Mose ahabwa ibisate by'amabuye biriho ibihamya. Ahaho ndahasoma umurongo wa 12. Umukwa atinze bigenda bite? Gutinda kw'igihe ntabwo abantu benshi bakize. Reka turebe ibivamo iyo habayeho gutinda. Iyo abantu bashyizeho expectations, iyo bashyizeho igihe runaka, bagatangira kuvuga bati dore ibintu tubonye ni bidasanzwe biraza gusoza twinjiye mu bwami. Reka turebe uko bigenda. Muvandimwe ndagusabira wewe wumva aya magambo kugira ngo ube maso cyane uhumuke wumve ikijuru rikwifuzaho uhindura icyerekezo ufate imyanzuro bikitwa none iyo umukwatinze iyi gihe twari twarategereje kigiye kirenze indirimbo yavuze ngo nindu zagera mu rurembo ruhoraho ibihe byose indirimbo ya 134 nindu zatura umusaraba ngaruhuke ariko nyamara iyi ndirimbo isoza ari ibibazo gusa igasozanya amagambo y'agahinda avuga ngo mbese ninge cyangwa ni wowe igihe ko kidukaranze nindu raza gukomeza imbere nindu ratura umusaraba ngaruhuke iteka ryose. Njya nkunda iyi ndirimbo cyane ariko by'umwihariko nkunda igice gisoza havuga ngo hari huzishimira intsinzi. Haleluya. Hari huzishimira intsinzi aneseze ari hamwe n'abacunguwe mbese igihe cyagwahowe Aruzaramukanyanabe batandukanije ibyago bekongera gutandukana mbese nije cyambawe. Ariko igice cya gatatu namaganya n'agahinda n'umuborogo haranditse ngo iki gice cya gatatu cy'indirimbo 134 karavuga ngo kandi harusakingiranwa utazakingirirwa azabwirwa ngo ntabwo muzi mbese nije cyangwa wowe azahamagara intumwa
ruzaba rwakizwe bazagorore rwasigare mbese nije cyambahowe kandi hari uzakingiranwa ubutazakingurirwa imbabazi zimurangireho burundu mbega gutungurwa guteye ubwoba ibi birareba babwiriza ibi birareba abanyamasengesho ibi birareba umwizera ibi bireba buri wese ngo akanguke iyi gihe gitinze nibwo abantu bashobora gukingiranwa umuko atinze abakingiranira hanze kandi hari uzakingiranwa ubutazakingurirwa azabwirwa ngo ntabwo nkuzi mbese ninge cyangwa ni wowe mbega gahinda cyuti yanye muvandimwe we wumva aya magambo ndagusabira kumana ngo ntaba ari wowe ntaba ari njewe numva ntashaka kuba mu uyu mugabane cyuti yanye ariko nyamara kuvuga kutabishaka ntibihagije ahubwo uhagarayo aho uhagaze uyu munsi niwo hasobanura aho uri buhagarare haruzakingiranwa ubutazakingurirwa azabwirwa ngo ntabwo nkuzi tusomye amagambo Mateo 25 umurongo wa 5 ngo umuko atinze bose barahunikira barasinzira ni bose abanyabwenge n'abapfu ntawasigaye nyamara mu gicuku ngo haza kumvikana urusaku ruvuga ngo nimukanguke musoko mukwaraje mu musanganire bamwe bakoze ku matara basanga yagamye kera urutambi rwarumye abandi basanga bimeze neza kandi haruzakingiranwa ubutazakingurirwa abasanze amatara yabo yagamye basohotse biruka bajya mu bahanzuzi ndagira ngo babwire igihe tubwire abantu ngo mureke dusabe mwuka wera mureke dufate ibihe by'amasengesho mureke tube imbere y'Imana dusabe kuzurizwa mwuka wera igihe tuvuga ngo dufate iminsi 90 guhera ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatatu turebe ko twasukirwa imbaraga ishobora gutuma turwaza kugira mu gihe cyo gusinzira tugasinzira n'ibyiringira abandi batagira harabandi bidafite icyo bibyigiye harabandi batazi yo biva niyo bijya harabandi babikerensa abo birasoza bagiye mu bahanjuzi igihizwe riravuga ngo nimusohoke mu musanganire bari buze kubona igihe cyo gukanguka barakanguka nyuma y'igihe kandi haruzakingiranwa batazakingurirwa uyazabwirwa ngo ntabwo nkuzi mbese ninge cyangwa ni wowe azahamagarira ubusa urugira uzaba rwakinzwe bazagororerwa asigare mbese ninge cyangwa ni wowe nshuti muvandimwe umuntu w'Imana wowe ugize amahirwe yo kumvira ijambo ndagusaba ngo uze tujyane mu minsi 90 y'amasengesho uze tujyane igihe cyo gukanguka niki uze tujyane igihe cyo gusaba imbaraga y'Imana ni none uze tubane kugira ngo twitegure urugamba ruri imbere yacu Imana ihabwe icyubahiro gice cyaka nari cyo nkunda cyane hari muzikini ari hamwe n'abacunguwe mbese nije cyangwa wowe haruzaramuka nyadabe batandukanije n'ibyago bekongera gutandukana mbese nije cyangwa wowe kivuga ngo hariho uzishimira intsinzi yamenye igihe cyo kubika amavuta yamenye igihe cyo kuba imbere y'Imana yasobanukiwe neza ku rugendo rw'iminsi 90 yari amahirwe ubwoko bw'Imana buhawe muri iki gihe benshi basubira inyuma muri iki gihe benshi babona ko nta kibazo muri iki gihe benshi babona ko ubuzima busubiye ku murongo iki cyari igihe cyo gushaka Imana iki cyari igihe cyo gusaba amavuta ya mwuka wera kiti yanjye hari guzishimira intsinzi abagize ibihe byo gushaka Imana mu gihe cy'amahoro mu gihe cy'agahenge ndabibutse umwana witwa Asa igihe ngo hari mu gihe cy'amahoro yabonye umwanya wo kubaka urukuta ndetse n'igihe cyo kwiriza ubusa no gusenga iminsi 90 y'amasengesho turi ku mavi guhera ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatatu ndagusabye aho uri hose nushaka ufata ibi bihe dusenge ntabwo bisobanuye ngo abantu baziyiriza ubusa iyo minsi oya si cyo bivuze ahubwo tuzagira ibihe byo kuba ku mavi mu gitondo saa 10 n'igice tujye ku mavi turirimbe duhimbaze
twige igitabo cyitwa wifuzwa ibihe byose Kristo Yesu twige ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwizi twige Emmanuel wavukiye kudukura mu mibabaro maze noneho mu kigoroba tuzigana igitabo cy'umuha Esther tuziga igitabo cya Esther gikubiyemo amateka yacu gikubiyemo abayuda basabiye gupfa gikubiyemo abayuda ibyabo byamaze kugerwa ku mate mbese ntabwo ubona ko abayuda kuri iki gihe ko bamaze kugurishwa kandi ko ibyabo biri kugerwa ku mashyi cyari igihe cyo gushaka Imana cyari igihe cyo kuba imbere y'Imana hari huzishimira intsinzi abana babanye na Yesu abana bafashe igihe by'amasengesho hari huzishimira intsinzi anesheje ari hamwe n'abacunguwe mbese ninge cyangwa ni wowe nshuti muvandimwe ndakwifuriza kuba muri aba ngaba ndakwifuriza kuba muri uyu muryango hari uzaramukanya nabe batandukanijwe n'ibyago bekongera gutandukana mbese ninge cyangwa ni wowe muvandimwe igihe ariko nicyo kiri bubigene mbese ninge cyangwa ni wowe ndakwifuriza kuba muri uyu mugabane wa nyuma kuba muri uyu mugabane uzashikama kuba muri uyu mugabane uzashinga amazi nyamara ibi ntabwo byizana nta nubwo ari amahirwe ahubwo abantu babihitamo muvandimwe wanje iyo umukwa atinze bigenda bite nyamara mu gihe tubona ko habayeho gutinda ibyo twise gutinda kubera ko bitakubise kubyo twifuzaga cyari gihe cyo gushaka Imana wowe ubigenza ute ndakurarika mu masengesho y'iminsi 90 tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu kumavi twese aho turi kugikomba dusaba gusohorezwa amasezerano dusaba mwuka wera tuzagenda tugiramo ibihe byo kwiriza ubusa tuzagira ibihe byo kwiga ijambo ry'Imana ndagusaba ngo muri iki gihe igihe abantu benshi babona ko umukwa atinze bakongera bakomatana n'isi bakongera bakagira imibereho yo mwisi bakongera bakagira icyerekezo cy'ubuzima bwo kwisi bushira kimwe igihe ngusabye ngo reka tujye kumavi twisabire imbaraga y'Imana iyo umukwa atinze bigenda bite kuva 31 umurongo wa 12 uwiteka abwira Mose ati kandi ubwira Abisirayeli uti ntimukabure kuziriza amasabato yanjye kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe mu bihe byanyu byose kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka ubeza amen murongo wa 14 nuko mujye muziririza isabato kuko ari yera kuri mwe uyiziruye ntakabure kwicwa umuntu wese uzagira umurimo akora kuri yo azakurwe mu bwoko bwe amagambo akomeye aravuga ngo uzaziriura isabato akayica aterwa amabuye apfe akurwe mu bwoko bwa Isirayeli ngaho ko yari umwisirayeli aziziki benshi n'abavuga ko ari abadivantisi umunsi wa karindwi barazirura isabato barakora amahano barakora iby'abadivantisi batagakwiye gukora n'igihe bagakwiye kuyikundisha abanyamahanga bakarushaho kuyanga uyu nawe ari muri cya gice cya gatatu cy'ayandirimbo kandi hari uzakingiranwa ubutazakingurirwa benshi barimo barazirura ibya ikirazira bayikuyeho murongo wa 16 nuko abisirayeli baziririza isabato bajye bayitondera mu bihe byabo byose ibisezerano ridakuka ni ikimenyetso cy'iteka ryose haleluya hagati yanjye n'abisirayeli kuko iminsi 6 ari uwiteka yaremeye ijuru n'isi kuwa karindwi akarorera akaruhuka amaze kuvuganira na Mose mu musozi Sinayi uwiteka amuha ibisate by'amabuye bibiri biriho ibihamya byandikishijwe urutoki rw'Imana kababwira ikintu gikomeye uzatinye inyandiko Imana yiyandikiye waruzi ko Bibiliya itubwira ko Imana yanditse gatatu mu mateka ibindi byose dusoma byanditswe nabi Imana yagiye kubwira kubyandika ariko noneho Bibiliya y'ubwayo itubwira inshuro eshatu Imana ubwayo yanditse n'urutoki rwayo ahambere nahangaha nga haranditse ngo murongo wa 18 kuva 31 murongo wa 18 amaze kuvuganira na Mose ku musozi Sinayi Imana imaze kumubwira ibyo bintu imaze kumuhereza amategeko by'umwihariko imubwira itegeko ry'isabato ikarisobanura mu magambo arambuye mu buryo busobanutse uwiteka muha ibisate by'amabuye bibiri biriho ibihamya byandikishijweho urutoki rw'Imana
Imana ubwayo niyo yiyandikiye ya mategeko kugira ngo hatazagira nubona urwitwazo na ruto. Ariko da rubanda barahangara. Nika mbabwire. Sekretari mu bigo bikomeye sekretari cyangwa mu butegetsi ashiki muri baruwa y'inyandiko akandika igitabo akandika ibintu by'im ku buryo ziba nka page 23 yarangiza akazi hereza ukomeye ukomeye cyakora we gusa ateraho kashaka na sinyaho byonyine kase no gusinyaho abantu birangira amanitse amaboko avuga ati yibaruwa cyangwa iyi copy ifite agaciro kari ku rwego rw'ikirenga ariko kuna abantu bahangara bahangaye ibintu Imana yiyandikiye n'urutoki rwayo nico kintu kijya kintera ubwoba kandi abantu ntibaje babitekerezaho n'imiryango ingahe y'abadivantiste munsi wa karindwi babyuka batetse kandi ugasanga ntacyo bibabwiye mu kanya bakambara ikote na karuvati bakajya ku ruhimbi n'imiryango ingahe y'abadivantiste munsi wa karindwi ifite amarobine mu rugo babyuka bavoma ku isaba tongwa amazi ataza kubura n'imiryango ingahe y'abadivantiste munsi wa karindwi bajya gusenga bakavayo bahitira mu bukwe n'imiryango ingahe y'abayobozi b'abadivantiste munsi wa karindwi ndetse bakora muri politiki badashobora gusiba inama zikomeye nk'inama z'imiryango migari cyangwa mu kimwe inama z'amaparti politiki badashobora gusiba kandi abadivantiste munsi wa karindwi n'abantu bangana iki iyo babonye amahirwe yuko hari umwanya ushyizwe ku isoko ikizamiga kigashyirwa ku isabato bajya kwiyamamaza murabizi bamwe bahatanira kuba bameya abandi bahatanira kubinyomya n'abadiventiste bangana iki bahaguruka bakajya muri ibyo bikorwa ku munsi isabato umva ikintu Imana yavuze uyiziruye ntakabure kwicwa azakurwe mu bwoko bw'Uwiteka ibi ni ibintu byanditswe n'urutoki rw'Imana. Uyu munsi ushobora kubikora ukabona uragaruka ukagira ngo ntibyamaze kuba ariko wamaze gukurwa mu bwoko bw'Uwiteka n'ubuzi ugendera uri muzima. Kandi hari uzakingiranwa ubutazakingurirwa. Azabwirwa ngo ntabwo nkuze n'imiryango ingahe y'abadivantiste munsi wa karindwi. Ibitekerezo byabo bisigaye biva mu isabato bikajya muri business no gutekereza ibindi buzima busanzwe. N'imiryango y'abadivantiste ingana iki babyukira ku rutoto kugira ngo bajye mu materaniro nyamara bakava mu isabato muvandimwe kandi haruza akingira mu ndirimbo 134 haruza akingira n'ubutazakingurirwa azabwirwa ngo ntabwo nkuzi mbese ninge cyangwa ni wowe reka da ibi bintu iyo bivuze ku badivantiste barahaguruka ati ni imyumvire nta kibazo izina ryiza ntabwo ryabujije umukobwa kuruha ushobora kwitwa mukobwa jana hakazabura n'imwiza bena bikiri bubeho bari batoranyijwe mu bakobwa 10 ariko nyamara ngo azahamagarira ubusa urugi ruzaba rwakinzwe abandi bazagororerwa sigare mbese ninje cyangwa ni wowe none bari batoranyijwe n'ubwo nk'ubwoko bw'Imana igice cya 32 kitubwira ngo igihe Mose arimo ahabwa ibihamya agahabwa amategeko yandikishije urutoki rw'Imana akabwirwa ko agomba kuza akabwira abisirayeli kavuye kuvugana n'ishobora byose iyo umukwa atinze bigenda bite murongo wa igice cya 32 murongo wa mbere abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi ugumvira isambo iyo umukwa atinze bigenda bite gutinda ku gihe ntabyo mubona mu matsinda atandukanye ntabyo mubona kubabwiriza bibirangirire babwirije muri covid sikanyeganyega ntabyo mubona kubavuye ku kejo kugeza ubwo ibyigisho babwirije byose babisenye na ministry mubona zari zifite ibwiriza butumwa rikomeye twese twumvaga dufite amatsiko yo kujyamo ariko nyamara iyo umukwa atinze bigenda bite rero abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi
bateranira kuri Aroni baramubwira bati haguruka turemera Imana yo kutujya imbere kuko wa wundi mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi cyabaye. Iyo umuko atinze bigenda bite? Abantu babonye ko bitari bushoboke, abantu babonye ko bari kuvugana n'Imana batinze, igihe hari benshi bakihereranye n'Imana, igihe abana b'Imana bari kumavi basenga basaba gusukirwa mwuka wera, igihe Imana iri guhisura ibitari bitunganye mu mico ya bamwe, igihe Imana iri kugenda yibutsa abantu kwatura ibyo batari baratuye, igihe Imana itanze agahenge ngo wibye asubize ibyo yibye, igihe Imana itanze amahirwe ngo ubwoko bw'Imana buhagurukane umucyo utangaje babwirize ndetse baturira amahanga yose ibitari byavuzwe. Abantu bo bahise babona bitinze ngo ubuse wakwihangana imyaka ingahe, ngo ubuse ibintu wabijyamo ngo Yesu ngo yazaza nyuma y'imyaka 20, ngo ubuse ngo ibi bintu ngo abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi, reka mbabwire COVID-19 ni ikimenyetso kitagishwa impaka gikomeye kibanziriza amateka gisoza amateka ya kugaruka kwa Yesu. Ni kimwe mu bimenyetso bikomeye bigaragaza kurangira kw'imbabazi mu isi. Aho bagombaga guhagarara mu kuri bakurekura, reka mbabwire mujye mutinya. Kimwe mu bimenyetso bikomeye bigaragaza irangira ry'imbabazi. Mbese mwabonye abantu bataye impuhwe, mbese mwabonye abantu nta bumuntu bafite, mbese mwabonye abantu bahindutse inyamaswa, mbese mwabonye mu miryango nta ugira impuhwe, kugeza ubwo habaye ibintu abantu badashobora gutekereza. Mu gihugu cya Canada abantu barishijwe imbwa, polisi barishije imbwa zabo kubera ko banze kuyoboka umurongo isi yari yashyizeho. Murabizi neza n'icyo gihugu cya Canada abasoferi batwara makamyo imitungo yabo yarafatiriwe ku makonte yabo babuzwa kubikuza faranga na rimwe kubera ko banze kuyoboka inzira y'isi. Abakinnyi b'umupira bamwe barirukanwe kubera ko banze kuyoboka icyo cyerekezo. Institisi y'ibigo bitandukanye byirukanye abakozi n'itoro ry'abadivatizi munsi wa kandi murabizi. Siwo nshaka gutinda cyane. Iyo umuko atinze abantu bakora ibintu umuntu atigeze atekereza ko bishoboka. Abantu babonye Mose atinze nyamara Mose yavuganaga n'Imana. Imana ubu irimo irategura abantu bashobora gusigara bahagaze igihe isi yose yamaze kwiyonona. Imana irimo iri gutoranya, iri gushyiraho 144 bigomba kubwiriza isi kanyeganyega. Niyo mpamvu aba ni abantu badasanzwe, ni abantu bagomba gukora umurimo mu buryo buteye ubwoba, ko Imana iri gutoranya, ko Imana iri gushyira ikimenyetso ku bwoko bwayo uhagaze. Abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi bateranira kuri Aroni, atari ko ibintu tubona byasubiye mu buryo Aroni watubwiye ubu bitwaye iki? Bateranira kuri Aroni bati haguruka Aroni we wasigaye nk'umuyobozi uturemera Imana yo kutujya imbere kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi cyabaye. Noneho abavugaga ko Imana ari yabakuye muri Egiputa, abavuga ko Imana ari yabayoboye inzira, abavuga ko Imana ari bo yabinjije mu butayu, basigara Imana bayishyize ku ruhande, basigara bavuga ngo wa muntu wadukuye muri Egiputa. Mbega amagambo ateye ubwoba. Nabizera bangana iki? Bahagurutse bagasobanura ndetse bakabona ko mu matsinda ariho Imana ikomereje icyerekezo cy'umurimo wayo uheruka amateka y'isi. Nababwiriza bangana iki? Babwirije ndetse bakabihagaraho bakavuga ko imvura y'itumba izasukirwa abantu bazaba bari mu matsinda. Nanye mbibasomere se? Ari
ariko uyu mwanya bakaba bateye intambwe isubira inyuma akavuga ati hari indi mibereho dushobora kubaho namwe ntimukitandukanye n'abantu nababwiriza bangana iki kubera ko bari kubona hari ibyo banyote wabasore bakeneye ubukwe aba inkumi nuko kandi koko pe nta nicyo bitwaye mubareke basubira inyuma harasigara mbarwa bakeya gusa umuntu se w'Imana witwa Mose kagutinze ku musozi igihe abantu bafata ibihe by'amasengesho igihe abantu basaba kuzwa mwuka wera igihe abantu batunganye bidatunganye mu mibereho yabo abandi barabona Mose atinze uyu Mose agereranya Yesu bari kubona ati Yesu we uratinze ntabwo dushobora kwihangana umukwa atinze Mateo 25 murongo 5 bose barahunikira barasinzira niki kiba iyo umukwa atinze biteye ubwoba arona arabyitwara mate kumukwa atinze kubimenyetsa uko byakurikiranaga ibyo abantu bari biteze bitewe n'ibyo bashyizeho ko babonye bibahindutse biragenda bite umukwa atinze bose barahunikira barasinzira mbese aho muri ntabyo mubona mbese nimubona gucikamo ibice mbese nimubona kutavuga rumwe mbese nimubona ingorane ziriho kubera kumukwa atinze watanze igihamya cya mbere benshi bagiye bavuga bati ngewe Imana niyo yamagurukije ngewe Imana yarabanje iransobanurira inyereka ibi bintu abatanze ubuhamya ku Imana yabiberetse uyu mwanya bari gutanga ubuhamya bw'uko nanone Imana yaberetse ibindi ikibazo cy'amatsiko harya Imana igira indi mizingahe Imana yakweretse inzira ya mbere enone ikweretse n'iya kabiri ampaye nka biraza gusoza harya muri Yakobo handitse amagambo avuga ngo mbese amazi y'ubwoko birashobora gusohoka mu isoko imwe isoko imwe igatanga amazi arura asharira n'amazi aryoshye amazi mazima ni gute mu kanwa k'Imana havamo amagambo yabwiye umuntu ngo tere intambwe ubikerekezo ni mu matsinda uyu mwanya hakaba havuyemo ngo reka da noneho tere intambwe uve mu matsinda usubira aho waturutse ntabwo abantu bashobora gutekereza kandi hari uzakingiranwa ubutazakingurirwa azabwirwa ngo ntabwo nkuzi mbese ninge cyangwa wowe azahamagarira ubusa urugiruza barwakinzwe bazagororerwa sigare mbese ninge cyangwa ni wowe ongera ucunga izamu ryawe umurongo wa kabiri Aroni arababwira ati mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu muzinzanire umuyobozi witwa Aroni umuyobozi bashyira mu gaciro umuyobozi utarigeze atekereza na gato kuri ibi bintu ikivunge uko cyamujeho cyamurushije imbaraga abayobozi bangahe bari bahagaze mu mwanya ukomeye wa Aroni mu butayu igihe Mose ari ku musozi abayobozi bangahe bamaze kurekura bakanambuka mfite muvandimwe dusangiye gupfa no gukira niki kiba iyo umukwa atinze iyi ibyo twari twiteze n'igihe twari twashyizeho ko biri bubere bitabaye bigahinduka bigenda bite nta nubwo yabihindutse ahubwo hahindutse ibyo twashyizeho Aroni we Aroni igitutu kimugezeho abasore bavuga bati tushyirireho Imana dukirire uko imibereho yiyi dukeneye kubaho dukeneye gushyingirwa no gushyingira ibi bintu Aroni bimugezeho yarababwiye ngo kubera ko muri beti ntacyo nakora nimuzane impeta zanyu z'amazahabu iziri ku matwi yanyu zo muzizane mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu muzinzanire abantu bose bakature impeta z'izahabu zo ku matwi yabo bazishyira Aroni arazenda azishyira mu gifi kizashaka ayi aziyazamo igishushanyo cy'ikimasa baravuga bati iki niyo mana yabwo wabwoko bwa Isiraeli we yagukuye mu gihugu cya Egiputa mbega amagambo ku bantu bahagurutse muri Egiputa ntabwo yari amagambo abwirwa abapagani aya magambo ni abantu bavuye muri Egiputa babonye ukuboko kw'Imana bagaburiwe n'Imana mu yandi magambo
aya magambo arabwirwa abantu bafashe umwanzuro igihe isi yibumbiraga hamwe kurwanya Imana mu kibazo cy'ubuzima. Urugamba rutangira bagahita biruha mu biganza bya Yesu. N'abantu bambutse inyanja itukura igihe byari bikomeye. Muyandi magambo, n'abantu bavutse ubwa kabiri. Ngaho niba bavutse ubwa kabiri barimo n'abayobozi nka Roni bashobora kugera kuri uru rwego, murambwira abandi biba byagenze bite? Baratura baravuga ngo iki nicyo mana yawe wa bwoko bwa Isirayeli we yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Murongo wa gatanu, Aroni umuyobozi uteye ubwoba, hano mujye mwitonda, mwitondera abo bantu muvuga ko aribo babayoboye cyangwa aribo bayobora bavandimwe. Aroni abibonye yubaka igicaniro imbere yacyo, avuga ijwi rirenga ati, ejo hazaba umunsi mukuru w'Uwiteka. Murongo wa gatandatu, bukeye bazinduka kare batamba ibitambo byoswa, bazana ibitambo by'uko bari amahoro. Abantu bicazwa no kurya no kunywa, bahagurutswa no gukina. Yamagambo ateye ubwoba. Umunsi mukuru uraba, bigera ubwo bashyiraho ibyo kurya, batamba ibitambo. Aba bantu bamutse babwiye ko ari amahano ari gukorwa bari kukumerera nabi. Umuyobozi witwa Roni ati, turi gutambirira Uwiteka. Abantu bahagurutswa no kurya no kunywa no gukina. Ijambo gukina hano ryavuzwe, reka turebe ibi bintu mu buryo bwagutse, tutekereze cyane. Ntabwo ushobora gusobanura ko Aroni ari uhamagaye abantu ati, muze mu munsi w'Uwiteka, muzane ibitambo. Abantu bazana ibitambo, batangira gutambira cya kigirwa mana yabaremeye, cya gishushanyo barakibyinira. Bangaye uyu munsi birori byo kubyinira igishushanyo cy'inyamaswa babirimo, kandi aribo bakibwirije ko aricyo cyako rimaze kuremwa, ko kiri mu kazi. Ni bangahe uyu mwanya ibintu bihindukiyeho? Ndagira mbabwire muri Bibiliya yitiriwe umwami Yakobo yo ku buryo bw'ikoranabuhanga yitwa Esodix, banditse amagambo akomeye baravuga ngo, the people never thought of taking Aaron as substitute for Moses because they instinctively recognized his moral weakness, for he was dressed in the garment of high priest. He was essentially a weak man. This came into evidence. Abantu ntabwo bigeze batekereza ko Aaron ashobora kuzigera asimbura Mose. Ntibyari kujya gushoboka, kubera ko ngo Aaron yari yambaye umwambaro w'abatambyi bakuru, ariko nyamara ngo he was essentially a weak man, yari umunyantege nke cyane. Baroni bangahe bari guhindura ibwirizwa babwirije mbere? Niba hari Aaron uzi utangiye kuva ku keza gahindagura, Imana yabakuye muri Egiputa bagasigara bavuga ati, noneho mujye mu gishushanyo. Iki cyigisho cyoherereza Aaron, umubwire ngo Aaron we ntushobora gusimbura Mose. Baravuze ngo hari ibimenyetso simusiga muri Bibiliya bibiri bigaragaza yuko Aaron yari umunyantege nke, ari byo byibikurikira. By his reply to the people, bakurikije uko Aaron yasubiza abantu, ibi byonyine igisubizo Aaron yahaye abantu bari bamuhagaze hejuru bamubwira ngo turemere Imana, igisubizo cye cyatanzwe na Aaron, bigaragara ko Aaron atashoboraga guhagarara mu mwanya wa Mose. Kandida ngo nuko Mose yaratinze. Iyo umukwa atinze bigenda bite?
abantu bahagaze kukuri bakakuvuga mbere uyu mwanya bakaba basubira inyuma uyu mwanya ibintu bakaba bihinduye ntabwo bashobora guhagarara mu mwanya wa Mose. But his reply to the people, when they demanded the calf, he ought to have met them with indignant negative, but instead, and prevent the unpopularity which such an attitude might have evoked, he contented himself with putting difficulties in the way of their project. Igihe abantu bamubwiraga ngo turemera ikigirwamana, turemera ikigirwamana, tuba ari cyo dusenga, aho kugira ngo ahagarare abarwanya negatively, ababwire ngo ibintu nibishoboka, ngo yanze kwirirwa ashyira ibirushya imbere y'abantu ngo bataboneka kabaremereye. Mbabwiriza bangahe banze kuremerera abantu badashaka kuvuga ukuri nk'uko kuri. Iki cyigisho cyoherereze ba Aroni wabuze, ubabwire Aroni we ongera utekereze. Surely he thought they will never go on with their mad scam if they have to pay for it with their jaws. But the event did not justify these expectations. Mukuri yatekereje ko abantu badashobora kuzemera kujyana nawe muri urwo rugendo ngo bagende kubera ko batishimye, yaravuga ati abantu nibivumbura tuzabakurayo ko bazaba babaye. Burya rereka mbabwira ibintu bikomeye, ushaka ikibyimbye ubundi ugira ngo gikire uragikanda nyiracyakaboroga, yashaka kwiruka ariko wagikanze amashyiruka yakuramo. Babwiriza bangahe bananiwe gutanga inama y'aho ubwoko bw'Imana bwagombaga guhagarara no gushikama kubera ko hari ibyo bararikiye. Ati muzane ayo mabuye y'amazahabu mufite. Benshi kubera gushaka ubukungu no gushaka icyubahiro n'imibereho bangahe bamaze kurekura. Icyakabiri kimenyetso cyakabiri yuko uyu muntu atashoboraga, yuko Aroni atashoboraga gusimbura Mose. By his reply to Moses, nuko nawe yasubije Mose, mbese yasubije Mose ngo kireka tuwaje tubirebe, yamusubije ate. They came out his calf. They came out of this calf. Ati mwese nimuve kw'icyo kigirwamana. It was the furnace, no tie that did it. Aravuga ati ntabwo ari njyewe wakoze ibi bintu rwose. Blame my heredity, environment, companions, says the wrongdoers, the weak become the sinful ones. Strong son of God, help us, make us strong. Uyu muntu aho kugira ngo Aroni abone ubunyacyaha bwe n'amahano, yaravuze ati n'aba bantu babinteye. Bizera bangahe bafata imyanzuro ngo runaka nawe yafashe uyu mwanzuro? Ngaba badashobora gusimbura Mose. Uwari ukomeye, umuntu w'Imana witwa Aroni, umuntu w'umutambyi mukuru, wambaraga ikanzu itarambarwaga n'undi muntu uwo ari we wese. Aba ari uvuga ati iki nicyo mana yawe. Aroni ana umurongo wa gatanu, Aroni abibonye yubaka igicaniro, yakoze Imana ntibigarukiye ku kuyikora, arangira icyo kigirwamana ngo agiremera n'igicaniro imbere yacyo, arangiza avuga ijwi rirenga ati ejo hazaba umunsi mukuru w'Uwiteka. Kandi reka mbabwire ko ibintu bya Satani biba biteye ubwoba, nuko umuntu abikora byitirira Imana, babikora babyitirira Imana. Wabisobanura ute? Aha baranditse baravuga ngo umurongo wa gatanu muri Bibiliya King James Version, and when Aaron saw it, he built an altar before it, and Aaron made the proclamation and said, tomorrow is a feast to the Lord. N'Uwiteka nyiringabo Imana yo mu ijuru. Gufata iby'Imana ukabivanga n'ubupagani n'amahano. Aroni amaze kubikora yubaka igicaniro, hano haranditse ngo yubaka altari, yubaka uruhimbi.
amaze gushira huruhimbi akora proclamation atangi tangazo mu ruhame aravuga ati mwese ejo tomorrow no munsi mukuru w'Uwiteka Imana nyine ingabo mwese muzaze mu munsi mukuru reka mbabaze wari umunsi w'Uwiteka wari umunsi w'Uwiteka ntabwo wariwo baremye ikimasa bagishize hariya bakirenye muri zahabu ariko arababwiye ngo muze mu munsi w'Uwiteka bangahe bari kuramye igishushanyo cyaremwe ariko bavuga ko ari mu munsi w'Uwiteka ntabyo mubona eh uyu munsi na mahoro cyaragiye rwose nta kigihari ngo ntikizahagera abandi niko bavuga Aroni we murongo wa gatandatu bukeye bazinduka kare bazinduka kare batamba ibitambo byotswa bazana ibitambo by'uko bari amahoro abantu bicazwa no kunywa bicazwa no kurya no kunywa bahagurutswa no gukina cyo geza abantu ngo and they rose up early on the morrow and offered burnt offerings and brought peace offering and the people sat down to eat harya mujya musoma magambo Yesu yavuze ngo bararyaga barananywaga abantu bicazwa no kurya ariko bararya iki ko bari kurira imbere y'ikigirwamana ha and to drink what were they drinking bari kunywa iki ko banyweraga imbere y'ikigirwamana and rose up to pray bahaguruka bakina hano haranditse ngo muri bibiliya y'igiheburayo ni ijambo bakoze yitwa ngo tisakak bagasobanura bakavuga ngo iri jambo gukina ryakoreshejwe kandi ndibabwira iri jambo gukina ryitwa ngo ni tsakak it is a primitive root to laugh outright by implication to sport laugh mock pray make sport bakoze imyidagaduro baseka cyane nk'abafana bari guseka bakomera bari gutanga inkwenene to mock bikinaguza and make sport bakora imyitozo ngororamubiri imyidagaduro imikino ngo bari gutambira Uwiteka ibi bintu n'ibyari byarigeze baho mu ishyanga rya Isirayeli ubu busobanuro buri guhabwa kw'iri jambo ngo bahagurutswa no gukina iri jambo gukina harimo gusetsa abantu ibitwenge gutanga inkwenene kuveba cyangwa tumoka cyangwa and make sport no gukora imyidagaduro ku buryo abantu babiri byuya ntabyo muri kubona ibitaramo byacu biteye bite amakwe yacu ateye ate ababwiriza bacu bari kuvuga iki they are mocking people barimo baratanga inkwenene barimo baratseka bahagaze mu inzira abantu barimo baracitswa ha abantu barimo baragaraguzwa gati ntababwiriza muzi ari cyo kintu batsindiye iyo abantu bageze imbere y'igishushanyo bakacyubararira bakacyemera bakagitambira ibitambo kigitambo ibitambo byabo kugira ngo bibyemewe nuko wagomba kuza bino bintu it is a primitive lute to laugh basetsa ibintu byabo nibyo gusetsa gusa niyo mpamvu nimubona ababwiriza bavuye ku kejo barimo basetsa abantu twagakwiye ahubwo kubaririra hano baranze muri parenthese baravuga ngo enmeshment or scorn by implication to sport laugh mock pray and make sport ngira ngo mwabashe kubyumva
numurongo wa gatandatu. Niki kiba iyo umukwa atinze? Ahari ushobora kuba utaragera kuri uru rwego rwo gukwena abandi no kubahindura inkwene no kubagira uko ushaka. Mwumvise wavuze ngo yasanze abantu ngo batoraguriza ibitoki ngo bagira bate. Eh, ntacyo twari twabona. Murongo wa karindwi. Uwiteka abwira Mose amaze kureba ibyo bintu biri kuba. Mose umuyobozi w'ishyanga rya Isirayeli, umwe waganiraga n'Imana. Uwiteka abwira Mose ati, manuka ugende kuko ubwoko bwawe wakuye mu gihugu cya Egiputa bwiyononnye. Imana ibonye ivyo bintu bimeze gutya iravuga ati, ubu bwoko ntibukiri ubwanjye, bubaye ubwa Mose ba bantu bawe, genda ubasange ujye kureba ibyo bibereyemo. Ibitaramo byabo birasa n'iby'abandi, ibibwirizwa byabo ni ugukwena, ni uguseka, ni ukugira gute, ni ugusetsa abantu ngo ni ugushyira abantu muri mudu. Ibintu byabo ni uguca imigani. Mose, manuka ujye kureba abantu bawe. Habwo Imana ishobora kongera kwiyitirira ubwoko bumeze gutyo. Eh, umurongo wa munani. Bateshutse vuba bava mu nzira n'abategetse, biremera igisanyo cy'ikimasa kiyagizwe baragisenga, bagitambira ibitambo bati, wa bwoko bwa Isirayeli we, iki nicyo Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Kandi Uwiteka abwira Mose ati, ubwo bwoko ndabubonye, dore n'ubwoko butagonda ijosi, none nyihorera, uburakari bwanjye bubagurumanire, mbarimbure, nawe nzaguhindura ubwoko bukomeye. Aha niho nanone nshaka dutekereza. Imana birayibabaze kugeza ubwo ifata umwanzuro. Ntabwo Imana ishobora gukomeza kwihanganira icyacu cyanjye. Imana biyiteye agahinda bigera ubwo ifata umwanzuro avuga ati, Mose, ubu bwoko si ubwanjye n'ubwawe, basange sanga bene wanyu, genda. Ariko noneho ntumbuze, reka mbarimbure, reka mbasibe, ariko we kuko ugira umukiranutsi, nibura wabariyo ngira ubwoko bukomeye. Ni bangahe uyu mwanya Imana iramutse ibabwiye ngo dore abantu biyononnye, dore bamaze kujya mu gishushanyo cy'inyamaswa, dore bamaze gukora ibinibi, none reka mbarimbure, nindangiza mbariwe mzamura nguhe icyubahiro? Ni bangahe? Bangahe se ahubwo batangiye gufata bene ibyo byubahiro, batangira kwinjira mu mihango batigeze bakora kera hose? Bangahe se bamaze gutera intambwe yo gutekereza yuko aribo bashobora kuba abayobozi b'abandi mu isi yose? Abantu muri uyu munsi, muri iyi saha duhagazemo, kubera gushaka kwikururiraho abantu no kwigwizaho imitungo, barashaka kuba abayobozi b'ubwoko bwa Isirayeli. Imana irababara ivuga ati, bateshutse vuba koko, mbakure muri Egiputa, mbakorere ibitangaza, mbakorere igishoboka cyose. Ariko biyonone, none baremye ikimasa baravuga ngo nicyo cyabakuye muri Egiputa. Uwiteka abwira Mose ati, ubwo bwoko ndabubonye, dore n'ubwoko butagonda ijosi, none nyihorera, Mose we, uburakari bwanjye bubagurumanire, mbarimbure, nawe nzaguhindura ubwoko bukomeye. Bangahe mu bavuga ko ari abagenzi bahagaze muri iyi saha barwanira ibyo batagakwiye kurwanira, kubera ko bumva bari kuvuga bati, dore abantu bagiye mu gishushanyo cy'inyamaswa, bagiye mu mpuzamadini, bakurikije ibintu by'isi, dore bateye ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ukuboko kw'iburyo bagukize iruhande, none reka nireka nkwigirira umuyobozi, niwe ugiye kuyobora ibi bintu mu isi yose. Rahira ko benshi utasanga n'ubundi no kuyobora itsinda rimwe barabirwanira. Murongo wa 11, reka mwumve umuntu w'Imana, reka twumve umuntu w'Imana aho abahagaze. Murongo wa 11, Mose yinginga Uwiteka Imana yati, Uwiteka, niki kikugurumanishije uburakari bwawe ukarakarira ubwoko bwawe wakuje mu gihugu cya Egiputa imbaraga nyinshi n'amaboko menshi? Mose ariko ati, niki cyagutera ubu burakari Imana? Murongo wa 12, niki cyatuma uvugisha abanyegiputa bati, kubagirira nabi nuko yabakuriye ino ngo ibicire mu misozi miremire, ibarimburi bakure mu isi? Shira uburakari bwawe bw'inkazi, wibuze inabi ushaka kugira ubwoko bwawe. Ibuka Aburahamu na Isaka na Isirayeli, abagaragu bawe, abo wabwiye wirahira uti,
nzagwiza urubyaro rwanyu ruhana inyenyerezo mu ijuru kandi icyo gihugu mvuze cyose nzagiha urubyaro rwanyu kiba umwandu wabiteka ryose. Uwiteka yibuze nabi yavuze ko agiye kugirira ubwoko bwe. Ni bangahe bahaguruka bagafata ibihe byo kwiyiriza ubusa basabira bene data baguye mu gishusho cy'inyamaswa batazi ibintu biva niyo bijya. Ni bangahe bafite umutima w'ineza basobora guhaguruka bagafata ibihe by'amasengesho akabati reka dusabire imiryango tudahuje muri iki cyerekezo wende uwiteka yazagira icyo abakorera. Ni bangahe banihira Imana bakavuga ati byazavugwa nguki habuze umudivantiste wambuka byazavugwa ko wabakuye mu isi wakurije inkota ikomeye kugira ngo barimbukire mu gishushanyo cy'inyamaswa bagira nguki cyati muvandimwe iyo mukwatinze abantu barambika ruhanga ibyo bizeraga bagahagurutswa kurya gukina ndetse no kunywa ibyo bibabaza Imana byo bitera Imana gahindika byafata umwanzuro wo kubarimbura ariko kuko ari Imana y'imbabazi turacyafite Mose witwa Yesu uhora yinginga ku ntebe y'imbabazi dufite Mose witwa Yesu uhora avuga ati yunawe naramupfiriye dufite Mose witwa Yesu uhora avuga ati n'uyu nawe abasha gukira agasohoka we yaragiye kurimbukira agahinduka umwana w'ubugingo buhoraho. Nyamara byarangiye aba bantu bahanwa ibihano kubera ko batumviye Imana hari ibihano byabageze ariko ntabwo bapfiriye gushira. Uzasumere ku murongo wa 15 usomye aha Mose abahanisha ibihano Mose arahindukira amanuka uwo musozi yafashe mu maboko bya bisate byombi biri nk'ibihamya byanditsweho impande zombi nyuma n'imbere ibyo bisate byari biremwe n'Imana no kwandika ku buryo bwo keba kuriho kubiriho ari uko Imana. Murongo wa 17 Yosuwa yumvise amajwi y'abantu basakuza abwira Mose ati urwo rusaku n'urw'intambara iri mu ngando. Njya nshima Imana igihe Baroni bari bambaye imyambaro y'ubutambyi batabashije guhagarara Imana ibasigaranye Mose na Yosuwa. Imana iracyafite abantu bari kuma bibasaba imbaraga ya mwuka wera ndababwiye ngo ndabararitse iminsi 90 dusaba imbaraga ya mwuka wera nimuze tuzamuke ku musozi nimuze tujye aho Imana ishobora kuvuga tukumva nimuze tujye aho Mose na Yosuwa bari bari igihe abandi bari kwiyonona. Ninde witeguye kuza tukabana guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu tukazazamuka iminsi 90 turi imbere y'Imana tuzasoza ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu. Ndavuga ngo ni bande biteguye ngo muze tuzamuka umusozi w'Uwiteka. Icyakora igihe benshi bazamuka umusozi w'Uwiteka abantu barabona isikomeje kuryoha. Iyo benshi babonye bimeze bityo nibwo biyonona. Yosuwa yumvise amajwi y'abantu basakuza abwira Mose ati urwo rusaku n'urw'intambara iri mu ngando. Ntabwo burya na Yosuwa yari yamenye ibyabaye ntabwo abantu bose ariko bamenye ibiri kuba ariko nyamara haraba Imana ihishurira amabanga y'ibiri kubaho. Aramusubiza ati iryo jwi si iry'urusaku rw'abasakurishwa no kunesha kandi si ijwi ry'abatakishwa no kuneshwa ahubwo ndumva amajwi y'ababyina. Ageze hafi y'ingando z'amahema abona cya kimasa n'ababyina uburakari bwa Mose buragurumana azugunya ibyo bisate byose azugunya ibyo bisate ngo bimuve mu maboko abimenera abimenera munsi y'uwo musozi. Ubwoko bw'Imana burasabwa kumenagura ibigirwamana n'ibyigisho by'amafuti abantu bamaze gushyiraho. Ubwoko bw'Imana burasabwa kumenagura iby'abantu bubatse n'ibintu bidafite agaciro kugira ngo bagaragaze umujinya ushobora gukura kizira mu bwoko bw'Imana.
19 ageze hafi ingando z'amahema abona cyakimasa n'ababyina uburakari bwa Mose buragurumana azugunya ibyo bisate ngo bimvuve mu maboko abimenera munsi y'uwo musozi yendi cyo kimasa umurongo wa 20 mibanga hebitegwe gufata igishusho cy'inyamaswa bakakivuga uko kiri kandi bakagaragaza ukuri nk'uko kuri muri Kristo Yesu kandi bakararikira abantu kugisohokamo ntabwo ari twe turahaguruka ahubwo gutyo ni mu minsi 90 duhaguruke duhizira Imana igira ikikora dusaba imbaraga y'Imana umurongo wa 20 yendi cyo kimasa baremye aragitwika ni bangahe biteguye gutwika inyigisho z'ababuroniriza iri kugenda zitwinjirira ni ruto ni ruto aragisya ni bangahe biteguye kuvuga kuri kandi kuri kukamenagura ndetse kugasya ibihimba no by'abantu bamaze gushyiraho agihindura ivu ni bangahe biteguye guhindura ivu inyigisho z'ibinyoma zisubiza abantu mu byo bavuyemo ayiminjagira kumazi ayanywesha abisirayeli ni bangahe biteguye gufata abisirayeli bari bahagaze mu mujyo muzima bakabashyira ukuri akababwira ati dore igihe ni iki ngo muhaguruke muve mu bwo bugoryi muri kwinjiramo kuko aho ni ukurimbuka murongo wa 21 Mose abaza Aroni ati aba bantu bakugiriye iki cyatumye ubazanira icyaha gikomeye Aroni umutambyi mukuru wambaraga ibyera niwe wazaniye icyaha gikomeye ishyanga ryose rahira ko benshi batakurikiye ba Aroni uyu munsi bagiye kupfapfana isi yose ireba niba hari uwuzi wakurikiye Aroni nawe muhereze iki cyigisho kugira ngo yumve atekereze kabiri iminsi 90 dusaba imbaraga y'Imana ndababwiza ukuri nimuze tujye ku mavi makumi na kabiri Aroni aramusubiza ati databuza uburakari bwawe ntibugurumane uza aba bantu yuko berekeje imitima ku bibe barambwiye bati turemera Imana yo kutujya imbere kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo abaye nanjye narabwira nti ufite izahabu wese ayikature nuko barazimpa nzijugunya mu muriro havamo iki kimasa ngaho unyumvire ati ntabwo ari njye wabikoze buri muntu wese aza aho ajya asunika ibintu abyerekeza reka mbabwire ko mu isaha y'urubanza rw'Imana nta muntu uzikorera ibyawe aya magambo ni nk'aya Adamu yavuze igihe yari yamaze kuryitunda Imana imubaze ngo ninde wakubwiye ko wambaye ubusa aho ni wariye kuri cya giti Adamu ati ibi bintu se ati ni wa mugore wampaye umugore bamugezeho ati ni yanzoka kwitana ba mwana mungu wa 25 Mose abona ko abantu babaye ibyigenge kuko Aroni yabakundiye kubigenga Mose abona ko abantu babaye ibyigenge kuko Aroni yabakundiye ko bigenga bagahinduka ibitwenge ku banzi babo guhinduka ibitwenge ku mwanzi buri baraseka abatemera gukuri kw'iki gihe n'isaha duhagazemo iyo babonye uteye intambwe isubira inyuma baragukwena they mock you baragukwena ati mwigiraga mute muvuga ngo buse mwebwe ntimuje sawa abantu babaye ibyigenje kubera Aroni ni bangahe mubaga kwiye guhagararira Imana bahindutse ibyigenge kubera abambaye amakanzu y'imyeru baberetse ko nta kibazo murongo wa 26 Mose ahagarara imbere yaho babambye amahema aravuga ati uri mu ruhande rw'Uwiteka wese ansange haleluya Mose ahagararaho babambye amahema aravuga turi mu ruhande rw'Imana naza nsange wowe uhagaze mu ruhe ruhande
hakenewe ba Mose basobora kubwira iteraniro ry'abamaze kwiyonona nubwo abantu bageze mu kaga kubabwira bati abari mu ruhande rw'Imana nimusoke mu gisanyo cy'inyamaswa muhagararaho mushobora gusaba mwuka wera kuko reka mbabwire ntabwo mwuka wera ashobora guhabwa igisanyo cy'inyamaswa. Makumi na karindwi arababwira ati Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuze ngo mwambare inkota zanyu mwese mugende gende hose aho dushinze amahema muve ku irembo ryaho rimwe mugere kurindi umuntu wese yice mwene se na mugenzi we umuturanyi we inkota y'umwuka niyo jambo ry'Imana niba abantu bafata umwanzuro wo kuba mu ruhande rw'Imana nimuhaguruke buri wese afate inkota yafate bibiliya ye ayisogoteshe mwene wabo muhaguruke mubabwirize mujyane ijambo ry'Imana mubere kuri iki gihe minsi 90 y'amasengesho turi imbere y'Imana ndagusabye muvandimwe ntizagucike ngwino tube kumavi ngwino dusabe imbaraga y'Imana ngwino dusabe mwuka wera twuzure kugira ngo duhagarare mu ruhande rw'Uwiteka ahasigaye aba bantu bahagaze muri ruhande nibo bari buze gushikama nibo bari buze kurwana abahagaze mu gikacye abahagarariye Uwiteka nibo baravuga ijwi rirenga maze ubutumwa burangire tuve mu isi dutaye mu bacu. Makumya n'umwami abarewe babigenza uko Mose yabategetse kuri uwo munsi hagwa abantu nk'ibihumbi bitatu. Ni bangahe ukirije Yesu? Inkota yawe iri gukora iki? Cyangwa nawe wabuze aho ujya, wabuze aho uhagarara n'aho ureka? Yusomye igice cya 33. Ihema ry'Imana rikurwa mu Isirayeli. Urabibona. Bavandimwe, none ihema ry'Uwiteka rishobora kuva mu bantu barabayo gute? Uzige kino gice neza, ugisome witonze, usaba Imana kugira ngo igusobanurire ibintu. Ndashaka kugusomera aya magambo ari mu kuva 33 umurongo wa 12. Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisirayeli yere ku bwiza bwe. Mose abwira Uwiteka ati dore untege kuti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti ntuzina kandi wangiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Haleluya. Ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Imigambi y'Uwiteka arashaka kwisohoreza ku bana be bafite igihe cyo gusenga. Mbese ushobora kuza tukabana muri ibi bihe by'iminsi 90 turi imbere y'Imana kugira ngo Uwiteka duhishure imigambi yamaze turuhure. Yesu bwari bugiye ngo mwese abaruke n'abaremerewe nimuze mutsange ndabaruhura. Yesu arashaka kukuruhura. Yesu arashaka kukwereka imigambi ye. Ijuru ryiteguye kubana nawe. Mbese uriteguye? Igice cya 34. Ntabwo amategeko yari yatakaye nubwo Mose yakubise ibisate byo mubuye hasi kubera kubabara. Birashoboka ko imyanzuro abantu bafashe yo gusubira inyuma ishobora gutuma ari umubwiriza arambika hasi ibyo yari afite. Ariko nyamara kimwe cyo kubyuka. Ntabwo Imana yatereranye ubwoko bwayo. Ubwayitanze isezerano avuga ngo ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Nubwo benshi basubira inyuma bakabivamo ukeneye gusigara ukavuga ati nziko ndi kumwe n'Uwiteka kandi Uwiteka asezeranye kunduhura. Mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndagenza gute ndabaruhura. Abaruhurwa n'Uwiteka rero barongera bagahabwa amategeko mashya. Uwiteka ha Mose ibindi bisate by'amabuye biriho amategeko. Igice cya 34 kuva Uwiteka abwira Mose ati wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere nange ndandika kuri byo bisate amagambo yari ku bya mbere wamenye. Wibarize ibisate by'amabuye bisa na bimwe bya mbere nange Uwiteka ndi bwandikeho. Haleluya. Yesu arashaka kwandika ku bisate by'amabuye bishyashya.
arashaka guhindura ibyo twagize akamenyero tukabaha imibereho mishya. Njye nshima Yesu kariyo wiyandikiye amategeko ye, njye nshima Imana kariyo yandikiye n'urutoki rwayo. Nababwiye ngo Imana yanditse ahantu hatatu muri Bibiliya. Aha mbere naha ngaha Imana yandika amategeko yayo. Aha kabiri, mbese muribuka kwa Nebukadinezari igihe ikiganza cyandikaga ku rusika cyari ikiganza cy'Imana cyanditse ngo meni meni tekeni ufarisini, wapimwe usanga udashyitse. Ijambo riteye ubwoba. Aha gatatu ni igihe Yesu yandikaga hasi ku mugore wafashwe asambana kuri Mariya, yandika hasi igihe bazaga kumuregera umugore, ikimenyetso cy'imbabazi. Bisobanuye ko ahantu Imana yanditse bwa mbere ni amategeko ndakuka yayo, kandi uyishe Imana yandika ubwa kabiri ivuga ngo ndagupimye ntushyitse. Iyo uyishe urapimwa, urubanza rw'Imana rukugera. Aha kabiri Imana yanditse ni urubanza. Aha gatatu ni imbabazi z'Imana ziri hejuru y'urubanza n'ubutabera bwayo. Haleluya. Aho wari wo gupfa, wari wo guterwa amabuye, agirirwa imbabazi n'Imana. Haleluya. Iyo aya mategeko aza kwandikwa na Mose byarakaga, ariko yanditswe n'urutoki rw'Imana. Nubwo yaraje ku nshuro ya kabiri, Imana iramubwira iti wibarize amabuye, ariko njyewe Uwiteka ni njyewe uri bwandikeho. Yeremiya Imana yaramubwiye ngo nzandika amategeko yanjye ku mu mitima yabo, kandi mu nda zabo ni njye uzahashyira amategeko yanjye. Imana irashaka kwandika amategeko ku bisate bishyashya, ku mutima mushya. Imana irashaka gutanga ibyiringiro bishya. Uri hehe ko Yesu agushaka? Ijuru riri guhanza amaso umuvandimwe. Ijuru rirashaka kuza kugira ngo tubane muri iki gihe, maze imitima yacu ikorweho, maze imitima yacu ibe mishya, maze ijuru ryongere ryandike bundi bushya amategeko mu mibereho yacu, ku bisate bishya, ku mutima mushya. Gukandi nzaba hano umutima mushya. Imana ihabwe icyubahiro. Umurongo wa kabiri, ejo mu gitondo uzaba witeguye, uzazaba mu ku musozi wa Sinayi mu gitondo, umpagarare imbere ku mutwe wawo. Ntihazagira uwo muzamukana, ntihazaboneka umuntu kuri uwo musozi wose, imikumbi n'amashyo bye kurisha imbere yawo. Ejo uzazinduke guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu. Ngwino tuzamuke umusozi, buri wese azamuke umusozi ku giti cye. Nibiri kigare, nibiri kivunge, uzane umutima wawe uko wakabaye, maze tuzamuke umusozi w'Uwiteka. Dusabe gusohorezwa amasezerano, dusabe imitima mishya, maze Imana yongere yandike ku bisate bishya, yandike amategeko yayo. Murongo wa kane, Mose abaza ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere. Azinduka kare mu gitondo azamuka umusozi wa Sinai, ku Uwiteka yamutegetse yafashe mu maboko bya bisate by'amabuye byombi. Uwiteka amanuka muri cya gicu ahagararana nawe, yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Uwiteka nyura imbere ye arivuga ati, Uwiteka nyura imbere ye arivuga ati, Uwiteka, Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi ikageza kubuzukuruza babo ibihe igihumbi, ibabarira gukiranirwa n'igicumuro n'ibyaha, ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa, ihora abana gukiranirwa kwa ba se, ikageza kubuzukuruza n'abuzukuruza n'ubuvivi. Haleluya. Mose yihuta gucurika umutwe, yubunamye yikubita hasi aramubwira ati, Mwami, ubwo noneho nkugiriye umugisha, gendera hagati muri twe Mwami. Haleluya. Kuko ari ubwoko butagonda ijosi, ubabarire gukiranirwa kwacu n'ibyaha byacu, utwemere uduhindure umwandu wawe. Imana ihabwe icyubahiro. Ngira isengesho abazamutse umusozi w'Uwiteka bakeneye gusenga. Ngira isengesho dushaka gusenga iminsi 90 kugira ngo Uwiteka agendere hagati muri twe. Nubwo benshi basubira inyuma, nubwo benshi bava ku kejo, nubwo benshi bashinyura ibyo bari baragezeho, nubwo benshi ururimi rwabo rugobwe rugahindura icyerekezo, iminsi 90
minsi yo gutaka tukamanika amaboko tukazamuka umusozi w'Uwiteka tugataka ati mwami ubwo none wo nkugiriye umugisha gendera hagati muri twe mwami haleluya ninde waba wifuza kuwiteka gendera muri twe ninde wifuza kuba imbere y'Imana agasaba Imana kugira ngo igendere muri twe nubwo ari ubwoko butagondijwe Imana ubabarire gukiranirwa kwacu ninde utakavuga ati Imana babarira gukiranirwa kwacu indirimba 48 yavuga ngo ntumiteho mukiza we wumva uko nganya ubwo ugenderera abandi nange ntunsige ubabarire gukiranirwa kwacu n'ibyaha byacu utwemere uduhindura umwandu wawe ninde ushaka guhinduka mu mwandu w'Uwiteka Munungwa 10 Uwiteka aravuga ati dore ndasezerana isezerano nzakorera ibitangaza imbere y'ubwoko bwawe bwose haleluya bitigeze gukorwa mu isi yose cyangwa mu ishyanga ryose haleluya Imana irategura gukora ibitangaza ku bwoko bwayo kandi ibyo bitangaza ntabwo byigeze bikorerwa ahantu hariho hose waruzi kabasigaye tugiye kubona ukuboko kw'Imana maso ku maso Imana ihabwa icyubahiro Reka tuzamukane umusozi, reka dutabaze Imana, reka dusabe kugirirwa neza n'Imana. Imana yiteguye gukora ibitangaza muri twe. Abantu bose bakugose bazabona icyo Uwiteka akora. Kuko nzagukoresha ibiteye ubwoba. Imana yiteguye kudukoresha ibiteye ubwoba. Ariko nyamara izo mbaraga ziraturuka ku musozi. Reka tuzamuke iminsi 90 turi imbere y'Imana. Reka tuzamukane umusozi iminsi 90. Nta kigare, nta kureba ku ruhande. Dupfukame buri gitondo, dupfukame buri kigoroba, dusabe gusohorezwa amasezerano mu minsi 90 y'amasengesho. Guhera ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatatu 2024. Maze Uwiteka agira icyo adukorera. Isezerano rivuga ngo nzagukoresha. Haleluya. Ibiteye ubwoba. Murongo wa 11 ariko nubwo bimeze bityo. Ujye witondera icyo ngutegeka uyu munsi. Dore ndirukana abamori n'abanyakanani, n'abaheti n'abanyafezi. N'abahivi n'abanyebusi bari guhunge haleluya wirinde umurongo wa 12 ubwo tuzamutse umusozi w'Uwiteka ubwo tugiye guhabwa imbaraga ubwo Imana igiye gukorera muri twe ibyo abantu benshi badashobora gusobanukirwa kandi biteye ubwoba umurongo wa 12 wirinde kuva 34 umurongo wa 12 wirinde ntuzasezerane isezerano na bene igihugu jya Je kuba nk'umutego hagati muri mwe. Nta masezerano n'abantu dukeneye. Musoke mu masezerano y'abantu. Twifatira amasezerano y'Imana gusa. Nta masezerano n'abantu bavuga ati tugiye natwa aho ngaho muvuga dukeneye amasezerano n'Imana kubwa igitambo cya Kristo Yesu yonyine. Nta sezerano n'umuntu. Nta mwenda n'umuntu. Cyo kimuvandimwe ndagusabye reka tuzamuke wirinde ntuzasezerana isezerano na bene igihugu jyamo rye kuba nk'umutego hagati muri mwe ahubwo muzasenya ibicaniro byabo iki ni igihe cyo gusenya ibicaniro by'ibigirwa mana ibicaniro by'ibishushanyo gisanyo cyararemwe ntago cyaremwe iki ni igihe cyo gusenya imbicaniro by'ibishushanyo mutembagaze nyingi aho bishingiye muhagaragaze mukoresheje ukuri kwa Bibiliya mutembagaze nyingi z'amabuye bubatse muteme mutsindi ibishushanyo bya shera babaje murongo wa 14 kuko udakwiriye kugira indi mana yose usenga kuko Uwiteka yitwa ufuha ari Imana ifuha murongo wa 15 wirinde gusezerana isezerano na bene igihugu kugira ngo ubwo bazatambira ibigirwa mana basambana hatazagira ukurarikira kurya ku ntonorano ye kandi ugashyira abahungu bawe abakobwa babo kugira ngo ubwo abo bakora
bakobwa bazatambira ibigirwamana byabo batazoshya abahungu bawe kuba kubirarikira. Cyuti yanje, Imana itanze amasezerano ariko iduhaye n'ikigombero. Burya amasezerano y'Imana bafite ikigombero. Reka tuzamuka umusozi, reka twumve icyo Imana ivuga, reka twibuke amasezerano Imana iduhaye. Ndasaba Imana kugira ngo uyu munsi twuzuze imbaraga yayo, iduhe imitima mishya, iduhe ibyiringiro bishyitse, itureme bushya ku mabuye mashyashya, ku mitima mishya, yandikemo amategeko yayo. Nibyo ngusabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu inshuti yacu. Amen. Yesu arakomanga mu kiburire, ari kiburire mutima wanjye, dupfukamye dusenga Imana. Wera wa Isirayeli, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite kugira neza kwinshi, uri Imana ituzi mu mazina yacu, uri Imana isobanukiwe n'intambara ducamo no gusubira inyuma kwacu. Tumanitse amaboko ngo ugire icyo dukorera. Imitima yacu yarangiritse, ariko ni wowe muremye imitima mishya. Ku iyo mitima mishya utureme, wandikemo amategeko yawe. Nta sezerano na rimwe dukeneye kugira n'abayi n'ikino gihugu, ahubwo turashaka amasezerano yawe yonyine. Turashaka kugira n'isano ishyitse nawe, turashaka kugira imibereho yera. Ngwino dukore icyo tutakwishoboza. Uyu munsi tukugireho umugisha, uyu munsi twumva uvugana natwe. Tusabye Imana y'amahoro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ogni giorno